bariya abazungu bariya aba imperialiste bahingaga ibintu byabo muri Afurika bakabihingisha abanyafurika, ariko aribo bifitiye akamaro kuruta abo babihinga. Aba intellectuel bagombye kumenya ko Afurika itazagira amahoro n'umunsi n'umwe igihe ufite umuntu uyibeshya ngo ayitayeho, yaguha ibyo urya gusa ataguha icyo ukora ngo umuturage watera imbere. Kuko umuturage we nta wundi umukeneye, nta wundi umubabaye, nta wundi wabaye ubuzima bw'umuturage wawe. Bo bababaye ubukungu bakura muri wowe, bakura mu gihugu cyawe nta kindi. Umuturage wawe yabayeho nabi. Kuri bo kuba imperialiste birabashimisha ko tuguma muri situation kuko niyo ibatunze. Ni Dr. Rusabagira turi kuganira. Reka nk'impuguke mu bijyanye n'ubukungu, hari urwego rw'ubukungu nshaka twinjiramo ukadusesengura ukatubwira icyo bishatse kuvuga. Abantu babaye mu cyaro bazi ko iyo umuturage atunze inkoko igatera amagi, aravuga ngo ntabwo ayangaya nayarya, inkoko ntabwo nayirya kubera ko aya magi abaye 10 nabura mu gitebo cy'ibijumba, niho byaba bitubutse. Yishimira yuko agemura amagi mu mujyi, tuvuga ubwo wenda arimo araviya ikarongi akayohereza i Kigali aho bamuha amafaranga, hanyuma we akabasha kugura ibijumba. Rimwe na rimwe ugasanga abana be barwaye bwaki, nyamara ibyagatumye batarwara bwaki yari abifite abigurisha abo yita abakire bo mu mujyi. Kugeza uyu munsi ibihugu bya Afurika byishimira ko ikintu bita kohereza ibintu mu mahanga bikomoka ku biribwa, nyamara ugasanga nyuma yo kubyohereza ntabwo byihagije ku biribwa by'ibanze. Noneho hagaruka ibyatunganyijwe n'inganda z'i Burayi no muri Amerika no handi hose hirya no hino ku isi mu bihugu byateye imbere, bikaza bifite ibintu ababizi by'ubuzima bagaragaza ko bifite n'ingaruka ku buzima. Ibyari naturel, ibyari original byafasha abanyafurika kugira ngo bagire ubuzima bwiza, barishimiye kubyohereza mu mahanga. Mbese ubukire bwa Afurika ni uko ibyo bejeje byiza by'indobanure byoherezwa mu mahanga. Icyo kintu wakidusobanurira? Sinumva précisément icyo. Ese dukwiye kwishimira ko twohereje ibintu byiza mu mahanga, twejeje produit agricole? Ntabwo bikwiye kwishimirwa na gatoya, kuko kuva abakoroni baza akaba ari nabo bahinga muri Afurika ibintu bitaba iwabo, ntabwo babihingiye Afurika, barabyihingiye ariko bigahingwa na Afurika. Ibyo mwese ngira murabizi ko kera umugronome wa Afurika yitwaga ko ari umugronome w'ikawa. Babaga abagronome bareba kafe, bakareba icyayi, bakareba piletre, bakareba kenkina, ku buryo n'umuturage atagira umugronome umwasista ngo amufashe guhinga ibyarya. Iyo kawa ntabwo yari y'Abanyafurika, nta nubwo bari bayikeneye, ariko kubera bo bari bayikeneye kandi babitahera, kuko ikawa urazi ko ari endemique ya Ethiopie, d'origine africaine. Noneho bashyiraho nyine imbaraga n'itegeko, umuntu agahinga ikawa umwanya wawe wose. Ikawa kuyikorera ntabwo ari ibintu byoroshye, umuturage arikaga n'ibindi kuko hajemo nk'icyatsi baragufungaga cyangwa baguca amande. Iyo kawa ikaba ari igenda mu Bubiligi, mu Burayi cyangwa mu Bubiligi, biva ku igihugu bagikolonije abaribo, n'igiciro nibo bagishyiragaho kandi bakayigurisha muri bourse nyine do cafe i Burayi. Ubwo navuze kafe, ariko n'izo kakao na kauchu mu bindi bihugu aho biri byose, za Cameroon ni nka byose, n'amaparume byinshi niho byeraga. Ariko ni ukuvuga ko bariya abazungu bariya aba imperialiste bahingaga ibintu byabo muri Afurika bakabihingisha abanyafurika, ariko aribo bifitiye akamaro
kuruta abo babihinga. Nk'amakafe yeraga cyane mu bihugu byinshi byo muri agace kacu, yose amafaranga avuyemo make cyane bahaye abaturage, bakaba barabatuje barazanye n'amabrasserie, byose ugasanga ahereye no mu nzoga nta kintu amariye umuturage. Kuko inganda za mbere bazanye muri Afurika n'amabrasserie ngira ngo murabizi, izo zonyine kwanza bazanye. Nazo ariko nta nubwo azita inganda za Afurika, kuko za processingaga amacereale avuye iwabo, amasigre, amahoje, rimwe namwe n'amapirisina avuye iwabo. Abanyafurika babyara amafaranga akajya gukiza abaturage b'i Burayi. Rero ntabwo iyo urwo rugero rutanze rw'uwo muturage ujyana amagi ku isoko abana barwaye bwakagurira ibijumba, urugero rwiza kuko rurakwereka nivo abanyafurika bariho gushyika uyu munsi. Niba bakishimira kuko barabyishimira, barabikora, kohereza matière première i Burayi, kuba nta ruganda bagira, kuko ntabwo wambwira yuko barubuze, kuko amafaranga, urebye amafaranga badepansa buri mwaka harimo inganda nyinshi cyane, gusa ubwo bwenge ntabwo bigeze bagira nk'uwo muturage wavuze. Kuko ukugaburira uguha inkunga ntiyatumye ugira ubwo bwenge. Uwabima inkunga nk'imyaka 10, Afurika basanga ifite inganda, kuko bagira ubwenge. Hari ibintu bidakenewe. Afurika hari ibintu bakubwira ko bikenewe bidakenewe, kubera amafaranga imperialisme yiba, amafaranga bakiyobyabwenge. Abikiyobyabwenge bagakora ibintu bidakenewe by'ubusazi. Afurika nayo ikabigana, ikumva nk'ubu iyo tuvuze iyo abagiye mu kwezi mwumva ari ibintu by'ibitangaza. Kujya mu kwezi byari bikenewe, ariko bafite amafaranga biyibye menshi y'ibisazi ku buryo wiperimeta gukora ibyo ari byose. Afurika ishobora kubaho ni internet itariho, kuko si cyo cyangombwa. Icyangombwa ni ukubaho d'abord. Yes, kandi kubaho nivuga kubaho, simvuga kubaho, ndavuga umuturage wese abeho neza. Bigizwemo uruhare n'umuturage wari we wese, guhera ku rwego rwo hasi n'ubuyobozi. Umuturage yabigiramo uruhare, yabyitwara amate, umubasha afite nk'umuturage. Ese umuyobozi we, ubwo umuyobozi ndavuga abayobozi tugiye bafata ibyemezo, habaho guverinoma z'ibihugu, hakabaho inteko ishinga amategeko zigenzura izo guverinoma. Umuturage rimwe na rimwe nushaka ujya umureka, kuko ashobora kubitekereza, arabitekereza, twese turabitekereza, ukabona ntacyo wakora. Bisaba ini politike ubundi ni ukuvuga iki? Sinzi definition ya politike. Politike ni uko umuturage amererwa neza. Umuturage iyo rero wowe niba abaturage bafite abantu babariye amashuri muriga, bafite abantu bize, bafite abo batuye bayobora, nibo bagomba gukora uko bashoboye umuturage akamererwa neza. Naho kuvuga umuturage yabigiramo uruhare, ibyo ntabwo abigiramo uruhare gute? Ubwo bwenge se arabimenya, arabyumva, akicekera ko ntaho afite yabugira. Ariko ubundi aba intellectuel bagombye kumenya ko Afurika itazagira amahoro n'umunsi n'umwe igihe ufite umuntu uyibeshya ngo ayitayeho, yaguha ibyo urya gusa ataguha icyo ukora ngo umuturage watera imbere. Kuko umuturage we nta wundi umukeneye, nta wundi umubabaye, nta wundi wabaye ubuzima bw'umuturage wawe. Bo bababaye ubukungu bakura muri wowe, bakura ku gihugu cyawe, mu gihugu cyawe, nta kindi. Umuturage wawe yabayeho nabi, kuri bo kuba imperialiste birabashimisha ko tuguma muri situation. Ntabwo bakeneye yuko duhindura situation turimo, kuko niyo batunze. Ku buyobozi nibwo nyine, ubuyobozi ni ukuvuga iki? Ubuyobozi ni mwese. Ubuyobozi ni mwese, abantu mwashoboye kwiga mwese mwagombye kubigiramo uruhare. Ariko urebye ububasha cyangwa se icyo bwashobora, umuntu wese wize se yakora iki? Ese ntabwo wagiye ufite ubushobozi bwo guhagarika Ubushinwa ngo ntuzongere kugarukamo, nako Amerika ntuzongere kuza gutanga izi nkunga, ntabwo ufite ubushobozi bwo kubwira gukuraho icyo bita Union Africaine, nkuko kuvuga yuko atari Union Africaine, wakora iki rero?
oya ariko abayobozi barumva ibyo muvuze, barumva inama, nta kibazo. Donc abantu bize, abantu b'intellectuel barashobora kuvugana n'abayobozi bakumva ko mu bihugu byose bya Afurika bose bavuga ati dushyire hamwe na bene wacu, nk'ibyo bavugaga ko abanyamurenge ariko barapfa. Ntabwo abayobozi bafunga amatwi ngo bareke kumva. Noneho kuko nta yindi solution uretse gushyira hamwe kugira ngo bangire hamwe situation barimo. Igihugu kimwe nticyabishobora. Naguhaye urugero ko ibihugu byabishatse, warabonye abo bishe ni benshi cyane. Mu Faransa bamaze kwica 23. Abafaransa bonyine bamaze kwica abaperezida 23 muri Afurika. Abamerika yishe bica indirectement, ica kuri Belgique cyangwa ica ku Faransa, kuko barafatanya bari abantu ni bamwe bose, ariko bashyize hamwe ntabwo bashobora kubica. Ntabwo bazica perezida bose wa Afurika, ntibishoboka. Gushyira hamwe uri kuvuga nyine bo Afurika ikitira Union Africaine. Union Africaine. Yego. Africaine ni ubumwe bwa Afurika, ni uvuga ngo bishyize hamwe kugira ngo babashe nyine kugira icyo bakora kugira ngo bagere kuri urwo rwego rwo kuba babasha kwikiza abanyamerika cyangwa se n'abo muri Occident bose. Erega Union Africaine ntabwo ari ubumwe. Etats-Unis na Union biratandukanye. Unité na Union biratandukanye. Kera yari OUA, Organisation de l'Unité. Bumva ko ça sonne bien, babikuraho bagira Union. Union Européenne yiza kuba Etats-Unis d'Europe, ntabwo imeze uyu munsi. Ariko Union na Etats-Unis, Union na Unité biratandukanye. Kuko iyo muri Union ntabwo mugira politiki imwe. Ariko iyo muri Unité, yari Etats-Unis, mugira politiki imwe. Europe, Union Européenne ntabwo afite même politique. Niyo tumubona atari puissant. Amerika bigizemo uruhare, yayikanzemo rival, itaba Etats-Unis d'Europe, kuko n'Ubwongereza kugira ngo buvemo kubera influence ya Etats-Unis. Uribuka Ubwongereza buvuyemo, Reagan yaravuze ari Londres, yavuze ati Ubwongereza bwakoze ibintu byiza, bwari bukwiye gutanga example. Sinzi kubyumva. Yes. Etats-Unis zirenkita le monde. Etats-Unis d'Europe zateye ubwoba Amerika. Etats-Unis d'Afrique zateye ubwoba isi yose. Kuko bose bashaka Afurika itari hamwe. Kuko igiye hamwe, bazi ko igihugu kigiye hamwe kiba igihanganye. Ntabwo rero Union wayigiranya na Etats-Unis. Union Africaine hari akantu uvuze ntasobanukiwe, uravuze ngo bumvishe bisona neza. Mu yandi magambo icyari OUA cyakuyeho n'abandi batari abanyafurika. Abanyafurika bahe kandi nahubwiye ko irya atari uzacunga umunsi bakoze inama. Uzandebera umunsi hazaba hatarimo abazungu. Bajya gukuraho Gaddafi muri iriya Union Africaine. Hillary Clinton, wa mugore wa Clinton, yaraje muri iriya nama. Arabwira ati ntimuzagerageze gushyigikira Gaddafi. Zose ntibabyemeye. Hillary Clinton elle-même hagati aho yari yasuye ibihugu bintu byo muri Afurika, abibwira ngo birukane abadiplomate libye bose. Gusa icyakurikiye ntabwo birukanye, sinzi ukuntu byagenze, ariko yavuze ngo birukane. None tekereza nawe, umuntu arava muri Amerika araza mu nama muri Afurika akaza kubwira abanyafurika icyo bagomba gukora. None sinzi gute bambwira ngo iyo ni Union Africaine kweli. Je comprends pas. None se naguhaye urugero nk'uwo muntu tuvata icyo gihe Hillary Clinton aba yaje yatumiwe n'abanyafurika bari muri ya Union, biba byagenze gute kugira ngo twumve ngo ese hariho force yegizije kuvuga ngo tuzaba duhari natwe, ntabwo muzakora iyo nama mwenyine, nanjye nzayitabira. Izo mbaraga hayizihari. ntawe amutumira se gute? Baravuga ati nzaza muri iyo nama, bati bienvenue, bakamwitegurana cyane, baritumira. None se ko ari iwabo niyo ni yabo. Nahubwiye ko iri finance yitangira Union Européenne yayifinansaga 70%.
ubu ngira ngo ni nka 50% simbizi, ariko ni yabo baritumira. Ariko uzarebe hari abashinwa barimo nabo bubatse iriya nzu. hari abavuga ngo byagiye bivugwa kenshi ngo uburyo yubatse ngo harimo ikoranabuhanga rituma babaneka ibibera muri iriya nama byose, muri iriya sale byose, ngo raporo itijyana mu Bushinwa mu buryo buri direct. Chine ntikeneye kuneka Afurika, naho yabishyiramo ishaka kuneka, yashaka kuneka ibyo abazungu bavugiramo yashaka kuneka ibyo imperialism ivugiramo, ntikeneye kuneka Afurika. Kuneka Afurika ni ikintu kigoye ku buryo wenda gushyira mu Chine ifite ubumaneko buhambaye ku buryo itarinda kujya gushyira muri ibyo. Ariko simbyemeje kandi simbihakanye, ariko naho byaba biriho, byaba ari ibyo kugira ngo bumve ibyo bari abazungu bavugiramo, kuko Chine izi yuko abazungu badashaka Afurika imwe. Ibyo ngibyo umuntu wese arabizi, ariko sinzi ko ari ngombwa no kubivuga. Mwese ngira ngo murabizi, nta n'umwe ushaka Afurika imwe, sibyo? Ndumva ntaba nibeshye, kubera bafite uwo ari we wese n'umunyafurika utekereza neza arabona ko Afurika ibaye imwe cyangwa igihugu cy'igihangange gishobora kudomina isi yose, kuko empire americaine ifite ubwoba kuko irabona ko nta minsi, empire americaine ifite ubwoba kuko irabona ko nta minsi ishigaje. Il est périphérique d'abord, il est très fragile kubera économie déjà imaze guta amakritère abiri atuma kugira ngo igihugu kibeje mu mondiale kigomba kugira 4 critères: économie, technologie, militaire na culture. Imaze guta zibiri, imaze guta économie, imaze guta na militaire. Gusa iracyari hegemonie, ntikiri hegemonie gute aricyo gihugu cya mbere ku isi gifite amadeni menshi. Hegemonie gute ifite 15%, irepresenta 15% ya PIB mondial. Kuva muri 2014 ziribuka ko Chine yabaye ya mbere muri economie. Kwa 2017 ifite PIB, Chine ifite PIB ya 23,000 milliards, mu Amerika yari ifite 19,000 milliards. Donc irabona yuko igiye kuvaho itamaze n'imyaka 100. Ariko ikitebwa nuko ibona hariho iyindi imenasa gufata sa place ari Chine. Ariko noneho ikabona ko Chine nayo idafite ahantu izakura matière première, économie yayo ishobora kuzagwa hasi. Mais ce qui n'est pas évident, kuko Chine ifite économie iri prospère, bitangaje ukuntu yagwa hasi aka kanya, kuko n'ukuntu yazamutse nta bindi bihugu yibye. Karimo bavuga ngo ese ngo ari ahantu hose ntabwo igenda ku ngufu ngo yibe nka kuriya OTAN n'u France basenye Libya, u France bugafata 35% ya petroli ya Libya yose ikajya iwabo. Ibyo ngibi ntabyo ndabona Chine ikora. Ntabwo mbivuga kubera ngo nkunda abashinwa cyane nangana, nkunda abanyafrika gusa. Ikimbabaza nuko bahura n'ibibazo badashobora kwikuramo kandi batabuze ubwenge. Ibyo ikimbabaza nukubona bene wacu basigara inyuma y'abandi bose kandi ntacyo babarusha. Tubarusha byinshi, tubarusha ubukungu, tubarusha ibintu byose Imana yaraduhaye, bakaturusha ubugome n'amayeri n'ubucakura, nta kindi. Bakaba wenda tugana ku musozo, kenshi tuganire nk'iyo ngiyo usanga abantu bashobora kwibaza bakavuga ati nibyo duhumuye amaso, Afurika yararenganye. Ariko se umuntu akurikiye ikiganiro w'umunyafurika wumva ko nawe akwiye guharanira panafricanisme, ayiharanira ate, akora iki? Ikintu mbona abanyafurika dukwiye gukora, dukwiye gushyiramo imbaraga, kuko ikibazo gihari, igituma kitakemuka ni ukutakimenya. Kuko ibibazo Afurika ifite ntabwo ari abanyafurika bose babizi. Nk'ubu nibi tuvuga, uba wumva yuko hari abanyafurika bumva badashobora kubaho badafite bariya bazungu. Ntibiza gutangaza wumva umuntu uvuga uti no, ikibazo ni Afurika, abazungu nibo badutunze, abazungu ni abantu beza, abazungu baduha ibi n'ibi. Sibyo? Icyo rero ni ikibazo.
igihe umenya ko uhabwa udashobora kwiha ni ikibazo. Kumva ko umuntu uguha atariho haba ikibazo. Araguha kandi ushoboye kwiha, araguha aguha mu byawe, iyo ni problème. Icyo rero mwakora nk'umunyafurika ni uku wagira imana ukabimenya, ni ukubimenyesha abandi. Kuko nanjye personnellement hariho situation nabagaho nkumva ko kumwirabura ari ikibazo. Nigeze kuba nabanye n'abazungu nkumva ko umwirabura ari ikibazo, nkabona abazungu ari bo bantu twe tutari abantu. Ariko uko ukura, uko wiga, niko ugenda ubona n'ibintu byinshi ahubwo ubarusha. Abanyafurika bafite ibintu byinshi barusha les occidentaux, ariko ntabyo bazi. Kubimenya nk'umunyafurika se un simple citoyen, umuturage usanzwe. Kuko tunaze tunarebe ngo ese abaturage ba Afurika bafite influence ingana iki ku butegetsi bw'ibihugu byabo? Influence, umunyafurika wese arayifite influence ku butegetsi. Ikibazo ntabwo ari mu baturage. Ikibazo abaturage bariya ba imperialiste hari ukuntu baca mu bayobozi benshi ba Afurika, ahubwo akaba ari abayobozi nibo batabyumva gusumba abaturage, bakumva ko batabonye inkunga ntibashobora kumenya ukuntu, ntibashobora kuyobora abaturage babo. Hari ibyo batabona, ariko ntibamenye yuko hari byinshi bidakenewe. N'izo nkunga zivuyeho abantu bakarya ibijumba n'ibishyimbo, bazi ngo hari imyaka 10 yashira badafite byose. Ariko igihe cyose naguhaye urugero muri Central Africa, usanga hari ama-ONG 140 agaburira abaturage. Bariya abantu batagaburiwe ko bafite ubutaka bwiza, bafite imvura ihagije, ese babagaburira nk'imfashanyo cyangwa babagaburira mu buhe buryo? Ni distribution isanzwe nk'imfashanyo. Ama-ONG agaburira abantu abaha ibyo kurya, bakagenda bagafata ibyo kurya. Bwa butaka ntabwo babuhinga? Bashaka iki? Bafite ibyo barya, arahingira iki? Hari ibihugu byinshi na Sudani y'Epfo, tweze kujyayo muri Sudani y'Epfo ugasanga nta muturage ugira isuka n'umwe. Bafite abagaburira, batwara peteroli yabo bakabagaburira. Icyo nicyo kibazo Afurika ifite. Kumva yuko ibyiza ari uko bamugaburira, kumva ko araba profit. C'est ça. Ariko se ngo yamfashanyo bita hari umukobwa w'umuturage wa South Sudan cyangwa se wa Central Africa. Yakora iki? Yafata initiative yenyine agafata isuka akajya mu murima? Oya, none se abayobozi babereye iki? Donc icyo gihe ikibazo kimenyekanye kuri niveau y'abentellectuel babo, abayobozi babo, barashobora kubwira kumvisha, kuko abaturage bo babumva ko ari abayobozi basaba ibyo kurya. C'est ça. Mani magambo abaturage bumva ko bikorwa n'ubuyobozi. Bumva ko bikorwa n'ubuyobozi. Ariko se undi sibwo? Yes, exact. Ariko n'ubuyobozi bwande. C'est ça. N'ubuyobozi bwa imperialism. Ikibazo gihari, umuturage wenda yavuze ati niyo yatoye babayobozi. Ariko none twagaruka mu byo twagiye tuganira, tugasanga ya matora influence européenne, influence américaine izamo. None se nko mu matora, igihugu cya Afurika kigiye gutora, bari abazungu barinda kuza, umva lisansi bifite. Ni ukuvuga iki? Abazungu hari uwo bashaka kumentena, kandi uzakora mu nyungu zabo. Bien sûr, mu nyungu zabo bakaza. None se uwo badashaka bamukuraho, kandi uwo bamutumye kumukuraho ntibanamuhana. Uwo batumye kumwica ntibamuhana, arategeka. Naguhaye urugero rwo muri Burkina Faso, batumye Blaise Compaoré kwica Sankara. Bigeze umva bavuga ko Blaise Compaoré mu dictateur yakoze imyaka 27, nta bigeze nta kintu kimwe bigeze bamuvugaho. Uyu Idrissa Déby bamutumiye, bavuze ko turashaka la tête du Cameroun, kuko Paul Biya hari amasezerano yari yaniye yagiranye n'Ubufaransa, bati turashaka la tête du Cameroun. Idrissa Déby yanga gutera Cameroun, warabonye ibyamubayeho. Donc nibyo Afrika ikwiye kumva yuko itagomba
gukorera bariya ba imperialiste. Ariko ikibazo bumva ko n'abaturage nyine barabyumva, niba umuyobozi yumva ko batunzwe n'imfashanyo, aranaguha umuturage, aranaguha rezo, aravuga ati perezida wacu ntacyo twamuranye aradusabira, araduhahira. Ni ikibazo. Hanyuma ukumva se nk'abaturage baho ngaho bakikora bakabyanga, cyangwa mu gihe bwa buyobozi, kuko ubuyobozi bwo nabo ntacyo buri guhomba, kuko buri mu kazi, buri gukoreshwa na wa muzungu, buri kumukoresha akamukoresha mu nyungu z'umuzungu, ariko ubwo impamvu ubu ngubu n'ababyemera hari inyungu ziri personnel akuramo. Ubuyobozi bukora gutyo buri ko burahomba ibintu butazi. Iyo uhombye abaturage uba uhombye ibintu byinshi cyane. Abaturage badateye imbere, we watera imbere gute? Ni ibibazo nyine, nibyo bibazo Afurika ifite. Ariko umuyobozi yakunguka igihe abaturage be bamerewe neza, bateye imbere. Ni umuyobozi yunguka. Iyo ushaka gukira ukiza abaturage. Buriya ni ukwibeshya, ni inyungu nyine itari yo. Wibaza ko ari inyungu, nta nyungu y'umuntu ku giti cye ibaho, inyungu. Barakubwira rimwe na rimwe ati iyo uri umukire uri mu bakene, nawe uri umukene. Kandi ibyo ni ukuri. Ntabwo bavuga ngo wowe ufite inyungu kuri famiye yawe gusa, cyangwa famiye lariji gatoya, abaturage 95% bakennye ngo uvuge ngo urakize, ngo ufite inyungu. Nta nyungu nimwe ufite. Ufite inyungu ko abaturage bagira inyungu, ufite inyungu ko abaturage bamererwa neza, ufite inyungu ko abana biga neza, bakivuza, bakabaho neza. Kuko bariya abana saba umuntu, abana ni abanyu mwese, abana n'ab'igihugu. Nushaka uzarebe nk'igihugu gitewe, ntabwo hagenda ku rugamba, ntabwo hagenda abana ba perezida n'abaminisitiri, haragenda abana bose. None se wavuga ngo bariya abana saba we gute? Nicyo gituma ubona nko mu bihugu bya za Buraya ari leta zirera abana, kuko abana saba umuntu ku giti cye. None se niba ari abana ari abawe nawe, ni gute utakwifuza ko bamererwa neza? Hariya rero ntabwo bavuga ngo afite inyungu personnel. Izo personnel si inyungu, personnel ni personnel nyine, n'izawe n'imyaka yawe ushigaje kubaho mike cyane. Inyungu ni za rusange, na development burya ni ijambo ubundi bari bakwiye no guceceka. Ntabwo bavuga ngo uri develope, ngo igihugu kiri develope ufite abaturage 90% bashonje, ngo kiri develope kubera ufite kaburimbo cyangwa ufite amatara. Iyo development iryo jambo mwashaka mu karere ka kurivuga. Ntabwo Afurika ikwiye kuvuga ngo ibihugu n'ibi biri develope. Tuzi ko hari abaturage babayeho nabi mu bihugu byinshi bya Afurika, usanga abaturage babayeho nabi cyane. Nakubwiye ibyo nagiyemo nka za Gabo za hehe, ntabwo bavuga ngo Gabo ngiri develope. Hanyuma barangiza bakaziha amazina meza cyane, kapitale bakayita Libreville, kandi ubwo harimo Abafaransa 50. Liberia yitwa Freetown. Na Freetown. Paul Gentil bakavuga ngo Gabo iri develope. Hari abaturage bari mu matodi babayeho nabi, barya 3 mu cyumweru. Ni gute wavuga iyo development wayiretse kuyivuga? Hari ikibazo abantu benshi bakunda kwibaza, ariko buriya Dr. Rusa buriya ni biri mu buryo bubiri. Buriya nk'abayobozi bacu nabwo babona ko Dr. Rusa afite ibitekerezo byiza, bagiye bamureka kwigisha abanyarwanda ko dufite mu Rwanda by the way dufite muvoma yitwa Pan-Africanism, sinzi niba yizwe hari. Narayumvise. Kuki bataduha abantu nka Dr. Rusa ngo babigishe? Nawe uri kuvuga ati narayumvise. Kuki bataduha abantu nka bariya? Iriya Pan-Africanism, iriya muvoma y'Abarasi y'abazungu batubeshya ngo ni Pan-Africanism, kuko tutabona aba Pan-Africaniste bafite ibyo bitekerezo. Icyo ni kimwe. Abandi batari ko buriya Dr. Rusa ko yari uriya mugabo azisazira n'ibitekerezo afite bikomeza kurwanya abazungu. Abazungu ntacyo kubavuga ukuri, ntacyo bagutwara, barabyumva nabo, kuko si gigiye nyine hamwe n'abandi bazungu turi kumwe. Narakubwiye nkuriya Arebede, hari n'abandi benshi cyane, kubera hariho abazungu b'abantikolonialiste, hariho abazungu b'abantiimperialiste, hariho abazungu b'abantisegrégationniste, barahari. Gusa ntabwo nabo nyine usanga bameze nk'ukwacu, ntabwo bumvikana, ntibagira ijambo, ariko barahari pe. Ubundi rero kuba Pan-Africaniste ni ukurenga imipaka y'igihugu urimo, sibyo? Ukumva ko Afurika itagomba kugira umupaka.
nta mipaka ikwiye kuba hagati, kubera iyi mipaka si twe twayishyizeho, imipaka yashyizweho n'abazungu kandi bashyizeho nabi ku nyungu zabo. Reka nguhe urugero nka Togo iri mu bihugu bitoya, ni 156 kilometero kare gusa. Togo yari ifatanye na Ghana, barayikatamo kabiri kubera abongereza bumvise ko ari igihugu cyiza bagomba kugabana, bamwe bafata uruhande rumwe abandi bafata uruhande. Gambi ni igihugu kitabagaho, hari fleuve, yari fleuve Gambi, ariko iri muri Senegal. Senegal ari Abafaransa, abongereza barakeneye kiriya cyambu, bakariye igihugu bita Gambi gito cyane, ni 11,000 kilometero kare. Ubu kitwa igihugu ukwacyo, Senegal kitwa igihugu ukwayo, kubera inyungu z'abongereza barakeneye iriya fleuve. Rero nk'ubwo iyo mipaka wumva ko kuri umunyafurika uri umunyagihugu wawe mu gikuyubaha, nk'iya yavamo ikaba Senegal. Bigeze gushaka no kuyikuramo ngo ibe Senegambi, hanyuma buriya barongeye bariya ba imperialiste barasubira barakibwira kirasubira kivamo. Rero iyi mipaka ni imipaka yashyizweho n'abazungu ku nyungu zabo, kuko n'u Rwanda ntabwo rwangana gutya, ibyo ngira ngo murabizi mwese. Yego. Kubera inyungu za imperialiste bari bakeneye ini parti kwijya kuri Congo, Leopold de Brest-Levi, umupaka barawimura. Ni ibintu rero simbona iyi mipaka ikimariye Afurika. Reka nshimire rero Dr. Rusabagirishya ku mwanya yaduhaye ndetse n'ibitekerezo yadusangije. Nshimire kandi buri wese wafashe umwanya bagakurikira ikiganiro twagiranye, ngira ngo abantu benshi bakunda ibitekerezo byawe, kandi byinshi mu bibazo mbaza harimo ibyo wumva nkubaza ariko nabihawemo nk'ibitekerezo n'abantu batandukanye bakunda ibiganiro byacu, banakunda ibyo dusangiza. N'ubutaha rero mu byo mwifuza kubaza Dr. Rusabagirishya yatwemereye ko igihe bibaye ngombwa yabonanye umwanya tukajya tuganira. N'ubundi ntamushimira ko ahora duha umwanya, nkanamubwira ngo nakomeze, kandi namwe abaduha ibitekerezo, abaduha inama, abaduha ibibazo mwifuza, ibyo mwifuza kumenya, nk'uko ari umupanafricaniste yifuza yuko abifuza kuba bose basobanukirwa biruseho. Reka rero mbashimire mwese, navuga ngo naho gutaha. Murakoze cyane.